tubanze turebe uburyo RIB yataye mu minwe kuva ku munsi w'ejo hatangiye gutangazwa amakuru yitabwa muri yombi y'umugabo witwa Eugene wavuzweho n'ubu ngubu ukurikiranweho cyane ko ari no mu maboko ataraye nk'uko wabivuze akurikiranweho gusanganwa intwaro no gutunga intwaro mu buryo butemewe n'amategeko nyuma yaho rero bisanzwe ko mu rugo iwe bwite hari intwaro zirimo grenade zirimo SMG cyangwa se AK-47 na magazine yayo irimo n'amasasu urumva ibyo bintu bibiri rero bikaba byatumye abantu benshi bibaza bati ese ni gute umuntu atunga intwaro mu rugo iwe mu rugo mu rugo kabisa kuko ni ibintu ku bwanjye njyewe numva umuntu wabaye umudepite abamuzi bazi neza yuko nta dega n'imwe yigeze imuvugwaho na mbere urumva none ikindi akaba ari umuntu bizwi ko kugira ngo ube umudepite inzira binyuramo mu rwanda urumva ufite ishyaka ubarizwamo kandi rikora ibyo bita vetting cyangwa se scanning kugira ngo wenda twumvishe abantu batamenyereye amaterme n'ibyo byose scanning ni nko kuvuga ngo turareba dusuzume turebe umuntu niba ari inyangamugayo ujya kugera ku rwego rw'uko uhagararira ishyaka ryawe mu nteko ishinga amategeko ahari process ndende byanyuzemo icyizere ufitiwe urumva uwo muntu ufitiwe icyizere ibyo birashoboka ko uwo twizera cyane aba ari we ushobora kuba yakwihishamo agakowe natizewe yego ariko ikindi nibajije byashobokaga ko uretse ko wenda iperereza ritararangira ngo turebe ngo ni ibiki biri kuvugwa izo ntwaro yazikuye hehe ibyo yavuze byo turi buze kubirebaho ibyo yasubije abajijwe uko yazitunze ariko ibyo yasubije turabyumva na RIB ni RIB ibitangaza bo bavuga yuko uyu mugabo yavuze yuko yabanyeho n'abasirikari abo basirikari bwo bakaba ari bo nyine ba nyirazo ariko bakaba barazihasize reka turebe ukuntu byifashe urumva mukanya imbere yuko twumva uko RIB wenda nayo ibivugaho bivugwa gute tubwire ni muri makeya bimeze bite rero uyu mugabo wamaze kwegura ku nteko ishinga amategeko yavuze ko izi ntwaro yazitunze kera akibana n'abasirikare nyuma akaza kuzibagirwa zikaguma mu rugo rwe icyo abantu benshi bibazaho ni uko bibajijeho ni ubwoko bw'intwaro yari abitse mu rugo rwe ni cyane cyane kuko harimo keretse wenda dukoze ntuza amakuru kandi RIB nyine yisabye amakuru ikubwira ibintu bikeya kubera ko biba bikiri mu iperereza ariko uyu mugabo wenda abamuzi baza kutubwira niba yarabayeho umusirikari kuko iyo umuntu avuze ngo ntibana n'abasirikari wabanye n'abasirikari wari umukozi wabo wari umusirikari nawe wari ko njyewe ngo ntabwo natwe tuzi ngo ariko birashoboka iyo umuntu avuze ngo yabanye n'abasirikari ikintu cya mbere gihe kinza mu mutwe nta muntu uba mu kigo cy'abasirikare gutyo umusivili yabanye n'abasirikare ari umusivili ubwo hari abafite imirimo bafasha hari imirimo ashobora kuba bakorera ariko kubana n'abasirikare noneho kuvuga ngo iwe mu rugo niho basanze intwaro uzi babanye n'abasirikare aho ngaho iwe mu rugo ndabizi se urumva hazamo utuntu twinshi nyine hazamo utuntu twinshi wabanye n'abasirikari none abo basirikari mwabanye hehe kuko iyo uvuze ngo utatanze intwaro ariko niba warabayeho n'umusirikari ntabwo iyo utashye utahana intwaro urazirometa ukagenda ukwawe iyo bavuze rero ngo warabyibagiwe ugendeye ku byatangajwe ngo yarabyibagiwe akagira intwaro mu rugo iwawe ubu rwanda bifite ubundi buryo Karachinikov uzi ko iri mu rugo iwawe oya warwibagirwa ukavuga ngo uzi none ko bihanirwa n'amategeko ngo ntashye ngo ntabizi ngo ko ngitwaye ikarara mu rugo iwawe cyangwa se tuvuge ko abo bantu babaga iwawe niba batashye babyibagirwa bakamara igihe kingana iki bo bino bintu njyewe ntago nyuma y'iperereza nibwo umuntu azumva neza ibyo ari byo ariko ubundi uko bigaragara
neza iyo abantu bakwibagirirwa intwari wawe ntago byarenga ntago byamara kandi uravuga ngo ni kera bunazitunze kera ikamara igihe kingana gute iwawe uziko bitemewe n'amategeko uri umusivili ku so ikintu rero kigomba guhita gikurikiraho muri deduction kuko iyo umuntu atunze intwaro azicyo ari cyo azicyo bisobanuye urumva birashoboka ko yaba afite umugambi wo kugira icyo ayikoresha niyo yaba agiye kwirinda umujura arega ubwo aba ari ubwirinzi iyo nayo ni papasi ubwo hagaragara mu bushinjacyaha nibwo byari byose niba ari muri RIB hazakorwa dosiye bibajyane mu bushinjacyaha barebe intention ze si ko ari ukwirinda cyangwa se ko ari ukwikoresha mu ndonke ze cyangwa se hari ibindi bikorwa byo guhungabanya umutekano iyo ufite ikintu kitemewe bagomba kumukekera ibintu byose rega tugomba gutekereza ibintu byose bitari byiza icyo kintu gikora kuko ntabwo bifitiye uburenganzira bwo kuko abagikoresha ibintu bizima ari byo kurinda umutekano w'igihugu urumva barazwi banabifite mu buryo buzwi banabigaragaza pana kuko batanabihisha ari n'ababihisha kubera imiterere y'akazi bitewe n'urwego bariho bitewe n'imiterere y'akazi ashobora kubihisha ariko ashobora kukunyuraho ukavuga ati ariko ririya tako ko ritakara nariye ahubwo ahita uvuga ati uriya muntu rero afite amaguru atangana nta kindi mubonye ariko amaguru ye ntangana angana tuzi urumva rero iyo ubonye amaguru ye atangana uhita umenya bite tuvuga uti birashoboka ko ari mu kazi kamwemerera kuba amaguru ye atangana ariko abandi ntabwo arihura niyo bidahura rero urwego rugenza ibyaha cyangwa se n'urubishinja ubushinjacyaha rero rufite impamvu zose zo gutekereza ko uwo muntu yari afite intention zitari nziza kuko icyo kintu ni ukuvuga ngo ni acte premedite icyo kintu wari ubizi ko gifite kandi ubizi ko bitemewe noneho uri n'umushingamategeko uba mu nteko wabaye cyangwa se uba mu nteko ishingamategeko uzi icyo ibyo bintu bisobanuye gusa n'amategeko ibiha so nkibaza rero element déclencheur yabaye iyihe ninde wagiye kumusura ngo amenye ko hariya gute wamugane ko imbunda atari ikintu wataka muri salo byagenze bite kugira ngo yakekwagaho ibindi biki byatuma abantu bajya kumusaka bagasangayo n'imbunda urumva n'ubundi ntiwamenya wenda twe ntabwo tubizi ugenda ukoresha rezonoma yanjye nk'ibintu ubundi investigation ukuntu ibiteye urumva biragoye ko umuntu yaba amaze imyaka icumi utazi ko afite imbunda mu rugo urumva anayifite ibyo ni ibintu abantu batavuga ntabwo yabivuga tuvuge yuko yaba ayifite koko abizi ko ayifite atari ibyo byo kuvuga ngo yibagiwe kuyitanga cyangwa iki yaba yarabyibugiye cyangwa atarabyibagiwe aho yaba iri imbunda ntabwo ari ikintu basitaraho ushobora no kuba muri urwo rugo imyaka icumi igashira utabizi kandi uba muri urwo rugo wowe yego utabizi ko ihaba none iyi yabonetse ipe urumva mukuru ntamenye ukuntu ugenda buhoro buhoro nyine ni ibintu byose ndi kukubwira ngo dukumbure kuzumva na RIB batubwire guturuka tegereze iperereza yego urumva batubwire uko byagenze ariko ikintu cyo kuvuga ngo banasize gerenade mu rugo ibi bintu nyine njyewe hari ibintu bintera amatsiko nkavuga nti kubera ko biri mu nzego zibishinzwe kandi zibizobereye mu byo gushaka amakuru ibyo ndi kwibaza byose muri investigation barimo gukora ngo bazabidusobanurira neza ubusanzwe intwaro yasanganwe ni grenade ndetse n'imbunda ya AK-47 ndumva nta bindi uyu mugabo rero witwaye Jeanne Barikana ubu ngubu afungiwe ngo kuri sitasiyo ya RIB y'i Remera mu gihe iperereza rigikomeje ngo hagaragazwe uburyo yabonyemo izi ntwaro kuzibona ni kimwe impamvu yari azitunze atabyemerewe n'amategeko ni ikindi ariko natwe nka pibulike muzatubwire uburyo mwamenye ko azifite impamvu mwabimenye iki gihe kandi azimaranye igihe kinini uyu mugabo rero naramuka ahamwe n'ikino cyaha umuntu hamwe na kino cyaha akurikiranyweho cyo gutunga intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko hari ingingo ibihanwa n'ingingo ya 70 n'itegeko ryerekeye intwaro reka we no kwivuna kadusabe Dani aturebere Murangira Bitieri docteur Murangira wa RIB
yabitangarije ikinyamakuru kimwe gikorera kuri murandasi twumve uburyo yabitangajemo uyu mugabo afitwe n'inzego za RIB nibyo koko ari karazira iki mu magambo ya Murangira Bitieri tariki ya 11 Gicurasi uyu mwaka wa 2024 RIB yafunze Barikana Eugene wari umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda akurikiranyweho gutunga intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko we avuga ko yazitunze akibana n'abasirikare akibagirwa kuzisubiza afungiye kuri station ya RIB ya Remera mu gihe iperereza rikomeje ngo hagaragazwe uburyo yazibonyemo n'impamvu yarazitunze atabyemerewe n'amategeko icyaha kurikiranyweho cyo gutunga intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko giteganywa n'ingingo ya 70 y'itegeko ryerekeye intwaro aramutse abihamijwe n'urukiko yahanishwa igifungo kuva ku mwaka umwe ariko kitarenze imyaka ibiri n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva kuri miliyoni imwe kugera kuri miliyoni ebyiri cyangwa se kimwe gusa muri ibyo bihano ubutumwa RIB itanga RIB iributsa abaturarwanda ko gutunga intwaro bifite amategeko abigenga ko kandi unyuranyije nayo uwo ari we wese aba akoze icyaha ndetse akurikiranwa nibyo RIB iranavuga ati tubibutse neza yuko gutunga intwaro mu Rwanda ntabwo ari icyaha ariko bifite amategeko abigenga urumva aya mategeko rero abigenga niyagena yuko hari abantu bafite nyine imirimo y'umutekano w'igihugu iyo mirimo par defaut igendanye n'itegeko nyine rigenga iyo mirimo ari naryo ribaha uburenganzira bwo gutunga izo ntwaro undi muntu ari we wese utari muri force umuntu ari muri force ntago abagomba gutunga intwaro birashoboka kuyayitunga urumva sinzi niba wari ubizi ntago narinzi ko mu Rwanda birashoboka cyane rwose ko wayitunga ariko unyine ukayitunga mu buryo buzwi bwemewe n'amategeko bwemewe n'amategeko nose nihe babisabira uburenganzira nanjye tagira tumanyeri niyo uzasoma itegeko nyine iryo tegeko sirima aho ngaho itegeko nyine rigenga ugutunga imbunda mu Rwanda rirahari rwose gakurikiza nanjye ntabwo akaganya kubera ko iyo serivisi ntayikeneye ngo njye kubaza ahantu nakagura ariko ikibazo barambwiye ngo aho kukagura niho haba ari ikibazo amafaranga kaba kaguhagaze oya sindi kibazo no kukabona no kukabona cyonsyo muri Congo shabara abantu bo bona basiye n'iki kibazo gikuye kuri kuzemporta ntibyemewe ahubwo nicyo cyaba ikibazo kuzemporta byo ntibyemewe utari leta nyine leta yo yemerewe kugura intwaro ikazizana mu buryo bw'ubwirinzi nyine bw'igihugu ose naza leta iba yarastorinze ku buryo nagere baka leta yizayo zishaje barazitwika hari si bajya babigenza urumva ako najyaga mbona hari imbunda nyine nyuma y'intambara y'abacengezi nyuma ya genocide yakorewe abatutsi hari imbunda zabaga zandagaye hirya no hino hari n'amabwiriza yo kuvuga ngo niba ubonye imbunda uko wabigenza niba uhuye n'igisasu niba uhuye na mine habayeho ubukangurambaga bukomeye cyane kugira ngo abantu babanze bakure imbunda mu baturage urumva kuko nyine muri icyo gihe cya kawo muri genocide yemwe na nyuma yaho harabazitaga bakirukanka sivile babaga bazifite iyo ikintu cyabaye nk'intambara ubwo twebwe tutayita intambara nyine ariko birashoboka ko uwo musirikari barashe imbunda ye umusivile ashobora kumugera akayifata yego yitabye imana akayimwaka akavuga ati iki nubwo ntazi ukuntu babikora ariko niba ndasa nanjye kirarasa byanga bikunda nanjye ndaza kureba uko byamera kose nubwo uhagarara kure akareba ukuntu abandi bari kubigenza akavuga ati nanjye ndahakanda byanga bikunda nanjye ngira utuma nyuri nikore ariko mbabwiza ukuri imbunda ntabwo ari ikintu gikinishwa nahoze ndeba video yo muri nk'iyi nkuru iyo tuvuze ngo umuntu yafatanwe imbunda mu rugo iwe mu rugo iwe mu buryo butemewe n'amategeko ni ikintu kiba gikomeye nubwo bwose wumvise ibihano ari bitoya ariko ibyo ni ibihano byo gutunga imbunda utemerewe mu buryo butemewe wageze ikikoresha ubwo haramutse habonetse intention zari ziherekeje uko kuyitunga zuzo zaza ziremereye zuzaba ziremereye habazemo no kugambanira igihugu biranashoboka
ariko ushobora no gusanga n'urugero ariko ntabwo ndi kuvuga kuri uyu Eugene ntabwo ndi kuvuga kuri uyu Eugene ariko njyewe umuntu umubona nyimbunda mbere na mbere namukekaho ko ushobora kuba afite gahunda yo kuzayikoresha mu bugizi bwa nabi ashaka gukora ibyitwa extortion ni ukuvuga gutunga umuntu imbunda ati mpa ibyo ufite byose urumva iterabwoba nyine ushaka gukoresha mu bikorwa n'ubundi by'iterabwoba bigamije gutera guca igikuba muri rubanda hashobora no gukoresha kandi ibyo gikorwa kigamije guca igikuba kiba gifitanye isano no kugambanira igihugu n'ubundi kuko ibintu byose bihungabanya umutekano w'igihugu n'ubundi biba biri kukigambanira kuko ntabwo wavuga ngo uri kugambana kandi uri kuduhemukira kandi urimo guhemukira abaturage b'igihugu so iby'uyu mugabo wahoze ari umudepite tuzabimenya iperereza rirangiye tumenye ngo iyo mbunda yamugeze hite koko ariko se n'abayibonye bo bayibonye bate ibyo byo bifitiye amatsiko babimenye gute ko izo mbunda azifite kuko ndabizi neza ko niba afite n'abana ntibaba babizi ko yari ayifite n'umugore yanayimutsimbaga n'umugore niyo yasinda ntiwasinda uri kuvuga ibyo bintu ntabwo ujya kubona nko muri filime ni urugero usanga umuntu aba mu rugo ariko usanga nko munsi y'igitanda cye harimo nk'ahantu munsi yashyiramo ibintu bakaza gukoropa ntibabimenye ko yavuze ngo nyibana n'abasirikare abe yarabaye umusirikare sinigeze njya kureba portofoliyo yiwe ngo ndebe profayire neza urumva ariko uko byamera kose niba atarabaye umusirikare akaba yarabanye nabo imyitwarire y'abasirikare afite icyo ayiziho ibyo bikoresho azi kubikoresha kubimenya byo nta nubwo njyewe nabishidikanyaho niba abifite kandi akaba avuga ati nabanyeho n'abasirikare ariko wenda ushobora gusanga kuko barabihasize bakabyibagirwa nabyo tureke kugira umva ako kantu njyewe icyo nashakaga kumvikanisha ni uko umusirikare mu gihe yaba yabitse intwaro ahantu ntushobora kumenya ko ntushobora kubimenya ariko muri enterigensi nyine ubwo nyine uko babimenye bazabitubwira niba atari ibanga ry'umutekano w'igihugu kuko ntabwo twebwe ntacyo twaba turi cyo kugira ngo tumeneshe igihugu amabanga y'umutekano byitwa national security biba bifite ntuza yabyo uburyo ntuza guideline yabyo uburyo bakora ibintu byabo bitari buze kujya mu basivili yego reka tuve kuri uyu ex depite honorable ubwo ariko ka honorable bahita bakamukuraho vuba vuba kuko harya kubera ari mu ntuza ari ubusembwa se none ze ubwo urumva se